kubigenza. Nabyumvishe. Wabonye kiriya kirezi kiri hariya, nicyo tugiye gutubura, wabyumvishe? Ubundi jya ku ruhande mbere ukuntu tugiye kubigenza. Ni icyo utoye. Atodwije. Ah, uko bisa kose ubu nta mafaranga arimo. Eka sha, amafaranga sibi ni wowe ko wahasize. Turagabana rero. Ntawe tugabana, ugize ngo ehe nawe uciye imigani. Umugore yashutse undi tena ndebe ati "Puu!" Urayampa. Nabonye. Urayampaho da, usiri kumva amafaranga ingana gutyo yose wajyana wenyine? Hakusura gushaka ikibundi wowe. Ana ndebe. Witunga wowe ngo ushanga ibi. Ndashaka. Shaka umutongo habaye. Eh, ntacyo da, turi kuganira. Wagira byavumwe na basogokuru babo. Meze neza se? Mugomeza mupopa. Warazwe nabi iwanyu. Urayampa. 700,000. Niyo ngiye bimenya ngakira kuri telefone. Turagabana da, ibyo ndi kuvuga ntabwo ndi kubyumva. Ntabyo uri kumbwira wowe, ntabyo uri kumbwira. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Yemwe mwahoze hano. Nta mafaranga yawe twatoye. Umva rero, mumpe amafaranga yanjye. Mfite umuntu wabonye muyatora, mumpe amafaranga yanjye. Genda umuzane. Njye reka muzane, mumpe ibyanjye. Genda umuzane. Reka muzane, reka Genda muzane. umuzane. Utarira ku bandi. Nyumvira ahubwo, umva we, ukura umuntu agiye kuzana umuntu wabonye tuyatora. Aragiye, ariko njyewe ibyo ntabwo mbyitayeho. Nyumvira kandi none, umva we ukuntu rero ugiye kubigenza. We banza ushyire ibiryo bose, urumva? Urajya hagaruka amafaranga tuyagabane neza. Ntaribi, noneho reka njye njyane ibiryo, noneho nanjye ndaje amafaranga tuyagabane. Ubwo ngubwo gahunda ni uguhura. Ariko garuka, nibagiwe, nta phone mfite tuvugane. Wivuga telefone byose ni ibyo. Sawa, mva we. Cyagiye wa yo, ndakize we papa papa. Telefone ya bosi, ariko ntaribi, ngiye guhita ngura telefone ya bosi, noneho ngura akabati, ngura ibyangwe, ndakize karabaye. Ndakize wallahi. Amafaranga noneho umanze nyasengere gake gakeya, ntawamenya buriya amafaranga. Hey! Ndakize wala! Hey! Ya mafaranga! Ya mafaranga wallahi! Uri igitekerezo. Ibi byose ibi ni ibiki kandi? Uhu! Pesa! Wala! Faranga noneho. Eh! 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 Pepa wallahi! Bari kumpamagara ntabwo mbitaho. Faranga, wamenya biriya. Eh! None, ii! Ndajya muri chemistry. Igihugu cyitwa chemistry nicyo cyonyine ndi bubanze kujyamo. Eh? Ngo gute? Ibi se ni ibiki Mana yanjye? Ndapfuye! Ya! Eh, yabaye ibipapuro amakoma! Hanyuma cya gikombe mbere telefone ya bosi. Iyo nimero ni composite. Hasi nyine nta yindi gahunda. Aho nyine bimeze bite? Sha, aho mvuye i Dubai ni fresh kabisa. Sha, twaragiye turaburana, ibihe birabitera, mbega numva ko wagiye hanze. Ese man, wowe wari wajya mu bihugu? Reka reka, nje nta gihugu na kimwe ndageramo cyo hanze. Reka nkubwire igihugu rero. Reba physique, hashyuha kubi. Noneho hari ahantu bita muri chimie, n'ahantu bita muri geography. Sha, ndahakuragiye kabisa ngo ahantu bita muri chemistry hameze ute? Muri chemistry hameze ute? Bana bavuga indimi zikaza izindi zikiyongera, haba hari urimo utazi. Gusa wararumenye? Habaho ururimi rwitwa imibare. Ururimi uraruzi? Ntabwo nzi da. Noneho ubwo wowe uzi ko ari isomo, mbaza ngo wameze ute rero? Ese ubundi igihugu cyitwa chemistry kiba kuba umugabane? Njya numva ko ari Tunisiya. Urabyumva ko nawe ntabwo ubizi. Oya, narahageze, njye naranaharyamye, niho ndi kuvuga ko muri chimie hashyuha. Ndumva waratembera mu wageze muri yitwa chemistry. Yewe, naho njye nageze. Ni uko nguko biba bimeze. Ariko igihugu cyanteye amatsiko numva ngomba kubona. Nyir'ibitaka bose, wiriwe bose. Tekado. Sawa. Eh. Umuntu usije akameza ibyo kurya agahita agenda yirukanka, banza iki kumwirukansara we Kado? Mumbariza ikintu kiri kumwirukanka. Kadogo! Yego bose, yego bose. Garuka hano. Kuzana ibyo kurya ugahita ubinjugunya nkawe kubimbwa, uri kwirukanka ujya? Bose, erega ntuzi ko ibintu byanze bose. Iyi si ntabwo wayivamo utarya bose. Kwirukanka buriya ni kimwe kidufasha kubaho neza. Nose ari muri siporo? Bose, wajya ureka kurakara. Oya, nose uza ukanjugunya ibyo nk'imbwa nkawe kubimbwa, uba ugamije iki? Ikintu yakiboye nako bose, nyine mu mutwe byaba bimeze nabi. Phone yanjye isi iri he nasize ku muriro? Nari ndi gutekereza. Nari ndi gutekereza. Gusa ibyo nkugana byo nsubiza bihuriye? Ngo gute bose? Ndakojeje ngo phone yanjye iri he? Bose, nayisize ku muriro. Nyarukwa ngo iminota 5 wingejejeho. Kabisa nyiri byondo. Nyuma y'iminota 5 wingezeho. Yego bose. Ufite umukozi nanjye aranyobeye. Ameze uteze? Shaka ko nyine akora neza, ibiryo abizana ku gihe, ariko agituma umutwe sinzi ukuntu tumeze. Nta kibazo, reka njye n'umuceri nta urya. Ntabwo ukiwurya? Nta kunki urya. Kandi none nambwiye ko antekera umuceri. Kabisa simbizi. Nose ubu basi nta n'ugukoraho? Ndiyeranje. Hari aya afite umukozi rwose, ubu ngubu nyine phone yanjye akunda kwibagirwa cyane. Ubu phone yanjye yarayibagiwe ku muriro. Bose. Oya Kado, bose bakutesha agaciro cya ku ntebe cyawe. Byabesha agaciro cya ku ntebe, ntabwo wabuze icyo wicaraho. Byanze bose. Ntabwo ubyumva si cya ku ntebe nyine tuvugana wicaye. Ndabona udatinze ariko. Byanze bose. Nose phone yanjye nyine iri hehe? Ibyo utabusya burya kubikora. Tuvuge iki se ubwo ngubwo? Hahiye koko. Ubwo niyo wagombye kubibaza. Mwese mbibaze ndi wese, ntabwo uri umuntu umanira ibya bimwe wanjye ugira umbwire uko turi bubigenze none. Nawe rwose ibyo byaranyobeye. Noneho reka nkwereke deal dupanga. Yes. Mo hano harimo amafaranga, urumva? Ubwenge bwawe utekereje neza kenshi uranatonekara, ubu ugiye kumbwira ibintu bitumvikana. Umva Ibyo nkubwire, ntizabikunda. umva nkubwire, harimo amafaranga, harimo Amafaranga? Harimo n'ibipapuro. Umva nkubwire ukuntu dushaka Ibipapuro se kubigenza. bijemo? Umva nyine, ndashaka ubundi dutuburire umuntu tukabona amafaranga, wumvishe? Gutubura? Sawa. Ehe, ntaribi. Nta kibazo. Nyine nakubajije ngo phone yanjye iri ahantu nshaka kuvugisha. Bose, telefone bayibye. Telefone bagize ute? Bayibye bose. Wapfuma inzu se barayiba, byagenze ute? Bose, telefone aho nayo cyagenze nayibuze. Uranyumvira ra? Avanga ambwira gute? Byakubwiraga njye ntabyo nzababwiye ko ajye jya ku muhanda gato. Ntukade ibyo uvuga urishuwa. Bose, bose bijyamo nako bose, ubundi telefone sinzi ahantu yagiye. Ntabwo uzi ahantu hagiye. Ibyo ntabwo mbyumva. Telefone ntabwo nzi ahantu yagiye wala. Umwanya uje ukumva umaze kubyimba ku buryo ukwiye kuntwara phone yanjye ngewe y'akazi. Boss, ibyo nibyo wivugiye ariko. Ibitagukundira nibyo. Ngiye se kuba umukire byanyangira? Ushaka gutera kuri phone yanjye? Oya boss, oya. None ushatse kuvuga iki? Boss, urabizi ko twabanye igihe kirekire. Ubwo ushatse kuvuga iki? Boss, telefone nayibuze. Ubwo si phone gusa wabuze cyangwa n'ibindi byabuze mu rugo? Boss, wajya uba umuntu koko, wajya uba umuntu. Ubwo impamvu mu rugo hacagize phone, phone gusa ibindi ntibigure, umuntu agiye mu rugo telefone gusa. Uyu muhanda ntabwo ari uwanjye. Kubera iki? Kandi njya kubeshya aho ngaho. Oya boss. Umva rero icyo ngiye kukubwira. Phone yanjye yabuze. Phone yabuze? Yabuze. Ubwo rero ngiye kukubwira ni bibiri. Ugiye guhitamo kumara imyaka 5 udahembwa, cyangwa uhitemo guca akaboko. Ubundi utahe iwanyu mu cyaro. Boss, ni icyicaro. Boss, oya rwose, boss, shyiramo imiyaga rwose. Urabizi twarabanye, shyiramo imiyaga. Hitamo ibintu bibiri, bihubwa ni bibiri. Wahitamo kumuca akaboko. Wowe waguca ukuboko, wowe wabaho. Ubwo wahitamo gukora imyaka 5 rero udahembwa. Boss, nshyiramo imiyaga basi. Imiyaga ubwo ntabyanzuye, nta yindi miyaga iriva mu mwaho ngaho. Hitamo ibintu bibiri, hitamo kimwe. Boss, nta kundi, ndahembwa imyaka 7 gukora ndahembwa. Nushaka ntuzangaburire ariko ntabwo navanga rwose boss.